Imana ariyo yagukuyemo amaso none yarambwiye ngo ni nihane nanga kwihana irambwiye ngo zihana ubonye ikimenyetso kikubayeho ariko noneho nza kubwirizwa n'umuntu mubi nyuma y'abandi arambwira ati Zaburi nshya Bakunzi bazamurya twongeye kubasuza mu izina rya data twese uri mu ijuru turabifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe dushimiye Imana data twese uri mu ijuru yuko itanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu kandi nshimiye Kristo yuko ari umwami w'amahoro ajya turwanirira ajya tubera amaso Imana ihimbazwe njye ndashimiye Imana yuko ndi muzima ahari nawe ufite ishimwe ku by'Imana agiye gukorera ariko icyambere cy'uta byose ni uko Imana ijya irinda ubugingo bwacu neza Imana ihimbazwe hanyuma ikindi nuko ikiturindi imibiri cyangwa se izingando dutuyemo izingando zatujwemo umwuka wera w'Imana Imana ishimwe cyane ndi mu cyahoze ari Cyangugu mu karere ka Rusizi ahantu yitwa mu murenge wa Giheke Imana ihimbazwe kandi ishyirwe hejuru ni hafi cyane ya DPR Shagasha ahantu haba abantu b'Imana ahantu haba abakozi b'Imana ngira ngo mwatubonye mu rugendo tukoze rutari runini cyane twari kumwe n'umukozi w'Imana turimo tuzamukana ariko by'umwihariko ngira ngo mwabonye ko ari wajye turangira twereka ahantu tugiye by'umwihariko n'ahantu atuye ariko kandi mwabonye yuko afite ubumuga bwo kutabona ngiye kutuganiriza tubwire ubuhamya bukomeye cyane ndakwinginga kw'imbabazi z'Imana kugira ngo uze kudukurikira kandi udukurikire witonze cyane kuko hari iki Imana ishaka kukubwirira muri uyu mukozi w'Imana ngira ngo mwabonye yuko atuye mu nzu navuga ngo ntago bisanzwe kuko n'ubwa mbere mbonye inzu imeze gutya inzu zubakishije imbaho ahari nuko wenda ari ubwa mbere ngeze ahantu bubakisha inzu z'imbaho icyakora ntago ari hano honyine nabonye no mu bihugu byateye imbere nabyo bucusha imbaho ariko kandi ngo ziba zinakomeye izino nzu munyemere rero twinjiremo hanyuma tumaze tubwira Imana ngo hahantu wadutumye turahageze hanyuma ni mukanya gatoya cyane turazutangiye ikiganiro noneho rero munyemerere tuze kubana yesu abaho umugisha nitwa Plaisir ntaganzwa kuri kamera turi kumwe na Aime hanyuma na Thierry yesu abagire neza kandi abaho umugisha mwinshi cyane amen ahangira nkuko nimeze kubabwira murabona ko turi kumwe n'umukozi w'Imana tuzamukanye tuzanye hano mu rugo iwe twagize umugisha wo kumumenya hanyuma turavuga tuti iki gihe nicyo kugira ngo dukorere Imana tuvuge Imana hanyuma abantu bamenye Imana bahindukire hanyuma bita umwami Yesu tuguhaye ikaze kuri Zaburi nshya papa wanjye murakoze cyane ndabishimiye kuba mugeje mu uru rugo nge nitwara Imana Gaspari ndo umugabo ufite umudamu umwe n'abana bane yego nshimye Imana rero ibagejeje ahantu yego
ariko mbere y'ibindi byose icyambere ni Imana icyambere ni Imana reka tubanze dushime Imana nta kibazo nokuri Imana yacu Imana yera Imana ikiranuka haleluya ndagushimiye kuko uri Imana yacu nziza uri Imana igikora iby'ubuhanga hejuru yawe nta yindi Imana ni wowe Imana ndagushimiye ko uyu munsi kuri tariki ya 25 wa ntekerejeho kandi kabori Imana igisoza ibyo wavuganye n'umwana w'umuntu ngushimiye rero aba bashyitsi unyoherereje aya masaha ndakwinginze rero kugira ngo ubahe umugisha kandi ibiganiro tugiye kugirana n'ubuhamya bwe ngiye gutanga bishorerwe n'umwuka wera ndagushimiye ko kuri byose ngaho bana natwe mu gihe cyose turi bumarane ni kubwatubyambaje Yesu amen amen urakoze cyane hanyuma umuntu akwitegereje neza kuri microphone tere microphone arita abona ko ufite intoki ariko ibice byo hejuru nyine bidahari inzara ntazi hari biragaragara yuko zitagiye hari kibazo umwagize ese byagenze gute ikibazo nagize ni izi ntoki ubona zituzuye ni intoki zakuweho n'impanuka none ubwo ndagira ngo mbaho ubuhamya ugiye kuduha ubuhamya natwe rero twazanywe no inkuru nziza ituruka kuri wowe ushaka kuvuga uburyo Kristo ari umukiza ari Imana igira neza ni kare yo ugiye kuduha ubuhamya abakureba barabona yuko utabona afite ubumuga bwo kutabona ariko kandi abarokore twebwe ntago dukunda cyane kwita ku mibiri ahubwo twita ku kimibiri yambariyeho aribwo bugingo ndagira ngo tuganirize kuko amaso y'umwuka yo ndabizi neza ko abona n'intoki mu buryo bw'umwuka zirahari ndetse zimeze neza ubudusangiza nyuma natwe abakristo turi mu rugendo dusuzwe intege ni karibu ndabashimiye njyewe ndagira ngo basangize ibisubuhamya bwanje cyangwa iby'ubuzima bwanje yego njyewe wundi navutse ndi muzima yego navutse muri 70 ariko mbere yuko mpuma nabanje Imana yagiye ntumaho mfite 16 imbwira ngo nkizwe yego nanga gukizwa wari ukijijwe ntabwo nari nkijijwe nari umupagani ndakijijwe noneho Imana ikambwira ngo nkizwe nge nkibaza ibyo gukizwa ibyo ari byo nkumva biranyobeye nkibaza se nibiki nkizwa kumva nta byo gukizwa ntumva nta umpuriye nabyo ariko se ku buzima warubayemo nibihe byaha wabagamo cyangwa se nibihe byaha wakoraga nge numvaga ibyo kumbwira gukizwa numvuga ntarakora byo kuba nakora ibyaha namwaga kunzoga gusa iz'abagore ntabyo nari nzi nari nkiri mutoya ariko noneho nyine Imana yishaka kumpamagara mbere nge ndayininira yego ndayininira ariko noneho nyuma iza kohereza umuntu w'umukecuru ndamwanga ugenda ubwire hare Imana Gaspari yihane kuko niyanga kwihana azihana abonye ikimenyetso kimubayeho noneho nge ndabyanga ndavuga mbona ntabyo gukizwa icyo gihe ibintu by'abarokore byari bitaragwira cyane ariko noneho igihe kiza kugera kimaze kugera nyine uwo mukecuru arambwira ati Imana yambwiye ngo wihanukizwe kuko nutihanuzuye nubonye ikimenyetso kikubayeho numva ndabyanze icyo gihe nyine arigendera abimbwa ariko wa kabiri ubwo noneho bigeze ku wundi wa gatatu nibwo umuntu yaje ambwira ngo ndi nyakabuye arambwira ati iyi ni batiri orojinari ni batiri orojinari ngo ati dore ngwino westare batiri orojinari kuko nyakabuye nta muri wari uhari noneho nge numvaga nyine ngomba kwestara nkumva nshaka ibintu byo kwestara kugira ngo tujye ducana nyine tubeye ahantu habona ni ukuvuga ngo wari uzi ibintu byerekeranye n'amashanyarazi ni byari ibintu by'ubukorikori ntabwo narize ibintu by'amashanyarazi byari ibintu by'ubukorikori nyine noneho noneho nafataga amabuye nkestara namara ko estara nyine amabuye yavuye muri kasete noneho nyine ngacana yego kuko yabaga afite umuriro muke wamazwe na radio bikazima vuba noneho rero umuntu ambwira ko anzanira batiri orojinari anzanira urutambi anzanira urutambi ambwira ko ari batiri orojinari nanye ndarwestara rero ngwestaye noneho arambwa ngo ushyire ibuye rya radio noneho arambwa ati ibuye rya radio niryo rituma ibatiri ishiduka
ikaka neza nyine kazamura umuriro mwinshi noneho rero nanye ndarufata rwa rutami ndarufata ndarwestara maze ku rwestara murarebe izintoki zacitse izintoki zari zifashe ibuye rya radio gutya nkuko nafata gutya noneho ibuye riza guturika ryawe ryajyanye umuriro mu rutambi noneho umuriro ugarukana imbaraga nyinshi muri ryawuye riraturika rirasandara side y'ibuye itwika izintoki zose zirashirira izintoki mubona gutya zarashiririye hasigara ngo tugufa dushinzemo gusa noneho ubwo nkiri kwibaza uko bigenze noneho ngiye kubona mbona rwa rutambi rwitera rimwe ruzamura umwotsi rwitera kabiri ubwa gatatu ngiye kumva numva ni nk'inkubi ikubise numva rwaturitse noneho ruhita ko zayekara zirasigwa mu maso zishanyagura amaso uburabwa mbega imboni zirashanyuka zivamo basi amaso abavuyemo gutyo zaramenetse mboni nta mboni zirimo buryo baradoze barafunga basi ubwo noneho rero amaso abavuyemo none ntangira kwibaza ariko aho ngaho mpageze njyashima Imana njyashima Imana cyane burya ijambo ryaramwe mu byiza no mu bibi dushime burya rero impamvu aho ngaho mpageze njyashima Imana nuko nari nicaye ku gitanda ariho narambitse rwa rutambe bari bambwiye ko ari batiri narusize hagati y'amaguru rurazamuka rurya hejuru ruturikira hejuru rwaturikira mu maguru ngo runshanyagure ubundi rutambe ni ikintu cy'ikigome kibi cyane kuko barusize hangaha iyi nzu mwayisanga iri yepfo kuko rutambi ni intambi abashinwa bakoresha bari gushaka amabuye bari kugira intare kugira ngo amabuye aboneke bashyira mu ruganda cyangwa bari gushaka imihanda nanjye rero ndashima Imana rero aho ngaho yo mpageze nyashima Imana ko havuyemo amaso sinshanyagurike kaba nkiriho ngihume ku mwuka w'abazima icyo nicyo kintera gushima Imana kuko yanza kuba ntariho ntabwo uyu munsi zaburi nshya ibegeza ahantu ntabwo byari gushoboka ariko ndashima Imana yandinze kanzigama yari nzigama uyu munsi kugira ngo namwe muzahagere n'abantu bazumva ubutumwa bwiza bazamenye ko Imana igishobora ibintu byose ndashima Imana rero ko ndi Imana yandinze icyo gihe noneho rutambi rurukoramo noneho nibwo amaso amaze kumeneka nge ntangira njya kurwanda n'amaso njya gukanura nibwira ngo amaso aracyarimo nibwira ngo nitsike by'amaso byahuye naho burya amaso yamaze kumeneka kera ubura bw'amaso bwavuyemo buri kunagana nyine amaraso ari gutungereza noneho birangira rero no burya nkoze gutya numva na amaraso ari kumanuka narindi mu cyumba naryamagamo ngenda nk'abakaba ku ruhande mbona mvuye mu cyumba naryamagamo ngera muri salo kuri twaturi kuri cyaha inyuma y'amangazini none abantu bahurira baje kureba icyabereye aho ngaho numva mu ijwi ry'umuntu nzi ndamuhamagara arambwa ati reka reka bashoboje bataza bakampitana bakava kandi ngiye kugize gutya ndabwo ati nge ndakivugira ngwino umfate ukuboko niburi ngeze aho bari bamenye urupfu mpfuye bataza gutabaze ngo ndacyariho kandi napfuye ubwo byarebaye nko mu masaha 10 n'igice igihe cy'akazi abakozi ba leta bari gutaha ubwo noneho turagenda nyine aramfata akaboko turagenda tugeze mu nzira duhura na badatahuje bataha barabaza ati si umuntu wabaye gutya nubahe kuko imyenda na namba yose yari yahiye yahindutse amaraso gusa amaraso mu maso ari gutungereza intoki ziri gutungereza mbo noneho birangira rero noneho bavuga ko ari njyewe barumirwa basi bajya gushaka imodoka imodoka injyana mu mashesha kwa muganga imodoka barayibona tugeze tutaragira mu mashesha asiga nk'iminota 15 esansi bishizemo ishizemo abantu hara mu maboko baranjyana turagenda tumaze kugenda noneho ubwo tugeze mu mashesha noneho dusanga n'ubundi abaganga bashinzwe iby'inkomere zikomeye gutya bagiye ngo iburayi mu mahuguru noneho baravuga ati nimuduhe imodoka tumujyane imibirizi atadupfiraho baravuga ngo nta modoka dufite yo kugenda imerekamwe amaraso nimugende mushaka abashinwa bamuhaye ibyo bitambi nga abari bo bagira noneho databuja yirukansa ageze ku bashinwa nabo baramubwira ngo nibagende ajye gushaka injeniyeri wamuhaye urugo rutambi noneho ngo abari we utanga imodoka igihe bari kumusiganaho gutyo nabwo igisubizo cy'Imana mbona kiraje hari igihe umuntu ajya yiheba ariko wajya kubona kabona igisubizo cy'Imana kiraje noneho rero haje kuza umubyeyi watambamye umwana yatambamye mu nda yari atwite noneho baravuga ati ntabwo twamushobora ababishinzwe ntabahari ni mu mujyane imibirizi haza kuboneka umuganga umwe aravuga ati nuriya nawe ni mu mujyane ati arike kudupfiraho
mumujyane mu imibirizi bajye kumuvura noneho nyine naho numva shimye imana ko nange igisubizo cyanjye kibonetse wa mubyambere igisubizo ubwo nange bashyira mu modoka nari ntangiye kwicara mpirima amaraso atangiye kunshiramo basi banjyana imibirizi rero banjyanye imibirizi ndagenda ngeze imibirizi baravuga ati harasigaye iminota 15 umwuka ukabushize bantera amashashi atatu y'amaraso basi numva nyine ngariye mu buzima ariko ngende kubira na databuja yaje bukeye basi birangira rero gutyo bimaze kurangira gutyo noneho mbaye imibirizi nabaye amezi abiri n'igice noneho nyine baramvura baravuga ngo bazamvura buke databuja yaje aravuga ati nimumpe mujyane ubutare wende niho hagira icyo wamumara ati natwe tuzamwivurira ariko ari wa mugambi w'Imana kuko Imana yaravuze ko byanze bikunze nzabona igihano cy'Imana nyine Imana yazi ko nzayikora nta maso afite basi birangira rero gutyo ndaho ngaho mibirizi intoki baracamo baradoda amaso haci iminsi irindwi nibwo ubwo nirirwaga mvuze induru nkarara ntaka umutwe urabyimungana umusozi noneho igihe kiza kugera kimaze kugera noneho igihe kimwe ku munsi wa karindwi dogiteri aza kuza gusura abantu aje asura abantu angezeho ndabaza ati uyu muntu ni ati ni dogiteri mpita kumufata ipantaro ndamubwira ati niba waraje hano uje kuvura njye wamvuye ko n'ubundi numva byarangiye cyangwa nyine basi mukandangiriza bikagira inzira mbo ambaza igihe mpamaze ndamubwira arangije ahita ko ahindura gahunda zindi yari afite bahita ko banjyana mu rubagiro nyine bajya kumbaga ubwo ninjiye mu rubagiro isaa tatu navuyemo isaa cyenda bo ubwo nyine urumva bafata amaso nyine ibishishwa by'amaso byari byasigayemo babikuramo bafata imitsi barapfundika baradoda noneho nyine basi ubwo bararangiza ubwo mbaye imibiriza amezi abiri n'igice nshaka uburyo nyine amezi abiri n'igice ashize nshaka uburyo bwo gutaha turabibura kuko iwacu twari abakene nta bushobozi dufite basi nyine tubura uburyo bwo gutaha biba ngombwa ko baza kugurisha isambu data ntawe nari mfite yari yarapfuye mfite imyaka icyenda ubwo rero baje kugurisha isambu batinda no kubona umukiriya aho bamuboneye nyine data wacu araza yishyira ibitaro basi ndataha ubwo maze gutaha ngeze ino nkomeza mba mu buzima bubi mba mu buzima burumva umuntu utabona numvaga nta cyizere cyo kubaho nari mfite icyizere cyo kubaho nacyo numvaga ubuzima bwanjye bwararangiye numvaga ntazongera kwitwa umuntu mbega ku buryo nanageze no kwiyahura inshuro eshatu ariko Imana igenda indengera kuko buryo yari ifite icyo yanzigamiye ndashima Imana rero ko uyu munsi nanjye ndi muzima kaba nitwa umugabo nanjye uyu munsi nanambutse nanapfuye naba nasize abanjye Imana ishimwe rero ko naje mbahangaha mbana na mama andwanaho urumva twari abakene urumva mama arasigaye ari umupfakazi urumva ninjye wari ahubwo wari ugeze igice kugira ngo nanjye nite dufatanye kubaka ubuzima nanjye amaso avamo basi birangira rero nyine mbaye aho ngaho ariko igihe kiza kugera hashize umwaka utaragera aho ngaho wagerageje kwiyahura gute ko umuntu utabona akenshi bigoye yuko yagira ikintu runaka yikorera cyaba kibi akoresheje hari abakunda gukoresha imigozi biyahura akoresha ibyuma ariko nkeka ko bitewe n'ubuzima bubi wari ubayemo nta mahirwe bashobora kubwayo kuba bakwegera icyuma cyangwa se mbo nta noneho ukuntu njye numva se nashaka kwiyahura urumva numvuga najya nko hejuru y'umukingo nkaba namanuka nkabanza umutwe bagasanga nakubye igikanu ariko Imana ntiyabyemera urumva rero uburyo bwo kwiyahura n'ubwo umuntu atakwiyahurisha umugozi cyangwa icyuma uburyo bwinshi bwo kwiyahura bwaboneka warabigerageje byanga guteza n'abantu bagufata najyaga nkaho ngaho nkumva umutima urandiye nkabyihorera basi birangira rero gutyo ntakiyahuye basi noneho rero mba hashize umwaka n'ubundi ubutumwa butangira kunsanga butangira kungeraho umuntu araza arambwira ngo wakwihannye ndabwira ati ni ibiki nihaniye Imana mumbwira itarandekeye mu amaso yanjye ngo nzihane amaso yanjye arimo iyo Imana mumbwira ni Imana ki mbo none ariko nirengagiza ko Imana yagiye ntumaho mbere ngifite amaso nanga kumva noneho rero birangira n'ubundi batangiye kunzanira ubutumwa ariko noneho nza kumvira Imana nyine nemera kumva ubutumwa bwiza
ariko nta mukristo hanzaniye ubutumwa bwiza ijambo ry'Imana avuga ngo nimwanga kunkorera ibiti n'amaboye bizankorera mwakwibwira ngo ibiti n'amaboye ngo ni ikindi bintu ni ibiti cyangwa n'amaboye hariho burya abantu bakorera Imana hariho abantu bataba barigeze bakebwa yewe no kubabwira ijambo ry'Imana utari banyuzamo rwose naho bitwa ngo bari ntacyo bahamaze ariko noneho nza kubwirizwa n'umuntu mubi nyuma y'abandi arambwira ati wowe rero ugomba gukizwa hari akabazo nari nagiranye n'iwacu nwa akabazo tugiranye ngemba mu rugo njya ndagenda nyine mvaho ngase narara mu rugo noneho mu gitondo ngarutse nsanga umuntu ari guharurira ikahwa aramvugisha ndamwegera turaganira arambwira ati inama nakugira nuko wowe wakizwa ndamubaza se gukizwa umuntu yakizwa gute arambwira ati wowe nuko wakizwa nuko wava mu byaha ukihana abase ko nta byaha nkora ndiha n'ibiki nihana birangije rero arambwira ati wowe ugomba kwihana nawe ugakizwa ukava mu byaha ukamenya Imana arambwira ati wowe ugenda uge mu hari ishagasha mu baporo numara kugira mu baporo ishagasha noneho bagire noneho ati aho ngaho niwe uzabonera agakiza niwe uzabonera agakiza naho ubundi kuguma gutya mu byaha nta mahoro yo mu byaha arambwira ati reka nkubwire ndamwira ati ngewe ntabwo nshobora kujya mu baporo mu gaturika padiri yambwiye ko azanyubakira inzu y'amabati 15 mbo akananshakira umugore atubwira sinshobora kujya hariya mu baporo ntacyo njya gushakamo arambwira ati barakubeshya genda ujye mu barokore ujye harishagasha mu baporo bo bazakubakira inzu ya 30 ndetse bazana gushakira n'umugore kandi ariko ntiyarakijijwe ntabwo yarakijijwe arambwira ati wowe reka nkugire inama ati naho ubundi bashobora padiri koko ashobora no gushaka kukubakira iyo nzu ya 15 bakanagushakira n'umugore atari kabandi bagabo bakajya baza bakamugusambanya atari ko nugira ari mu barokore ati abakobwa b'abarokore barakijijwe nta mukobwa mu rukore uca inyuma y'umugabo nta mugore wo mu rukore usuzugura umugabo cyubaha umugabo ati naho ibindi byo bari kukubeshya arambwira ati niwanga nguri gushaka ubuzima ntabwo uzabona nanjye ntabwo nigeze mbona kandi nge ndamwira ati none se kuri kumbura gukizwa wowe kutigeze ukizwa arambwira ati nge impamvu nge ntakijijwe ndacyashaka ibyiza atari ko wowe ibyisi nubwo wabibona ntacyo byakumarira nta mukobwa mwiza uzareba ngo mwifuze nta modoka nziza uzareba ngo uyigure witware ati cyaba ati wowe niburayo buwe yahuye n'ikigerageza atari ko wowe ni igishakwe kizakuva ari ukupfuye uvuye mu uyu mubiri ati kiza rero nuko nakugira inama yo gukizwa numva ibintu atangiye kumbwira ntangiye bitangiye kujyamo arambwira ndamwira ati sibi kuri kumbwira iby'abaporo nawe wigeze uba umurokore ati hoya njye sinabaye umurokore atari ko natunze bibiliya n'igitabo cy'indirimbo ati ubu ndabifite imuhira ijambo ry'Imana ndarisoma indirimbo ndaririmba tubwire ushatse wakizwa ndamwate wapfa ibyo uri kumbwira arambwira ati reka nkuririmbire indirimbo andirimbira indirimbo yowe yaririmbye ivuga ngo mbese nzageza ryari kwihanganiri bigeragezo kandi Yesu agiye kugaruka hoya ntabwo nzasubira inyuma kandi Yesu agiye kugaruka numva ndafashijwe noneho ndamubwira ati noneho nemeye gukizwa data ibyo ari byo byose nzajyayo niba nabo bamfasha niba abantu babo bahorana umunezero ndemera kujyayo nemera rero kujyayo ubwo ariko bigeze nijoro numva wapi ibyo kujyayo bimvuyemo ariko ndyamye nijoro nsinziriye nibwo umuntu yansuye asura ndi mu bitotsi arambwira ngo nagutumyeho abakozi wanga kumva nguhamagara kera wanga kunyumvira atari ko noneho uriya niwe ntumwa ya nyuma ngutumyeho nutihana urapfa urimbuke fata icyemezo rero cyo kugenda nyine numva ntinze umushyitsi mpita ko mfata icyemezo cyo ku cyumweru mpita ko njya mu rusengero tumira umuntu amwe tuzaze kunda batujye gusenga noneho turaza kundeba ati noneho wemeye gukizwa namwe ati nemeye gukizwa arambwira ati ariko nubwo bimeze gutyo ntabwo tuzasengera ishagasha tuzajya igihundwe kuri paruwasi kuko niho tuzajya kwifungura
ndamwe ati ikingenzi nuko mbona mvuye muhira ngeze mu rusengero umugabo arayumbwiye ngo ntintakizwa ndi bupfe nkarimbuka ati atagaruka akanyica fata inzira rero ndagenda igihundwe ngeze igihundwe nibwo nakijijwe yego nemera gakiza numva barabwiriza bamaze kubwiriza makorari rimba neza ngiwune nahamagawe n'indirimbo ngeze muri korari numvise ikintu Betaniye iririmba numva ukuntu abakozi b'Imana babwiriza ubutumwa numva ikintu cyari kimeze nk'icyari nk'ikigunira cyari kinkwikiriye numva kireyutse numva nange ibyishimo bitangiye kuza igihundwe ni handi hari urusengero rwa mbere rwa DP niho kigiye niho hari paruwasi cyagashaje kuba paruwasi nyuma ariko mbere twajyaga tujya kuri rifungura igihundwe yego basi ubwo birangira rero mvayo nemeye gukizwa basi ndaza nyine ndataha mbwira mama ati nakijijwe sinzongera gusubira inyuma noneho mama arambwira ati wowe urashaka kumfungira amasakaramentu urashaka kumfungira amasakaramentu ariko ndagira ngo nkubwire ngo burya naje kwakira agakiza ntangira kumenya ibya kirokore ndatangira ndigira umubatizo ndiga noneho mu gihe cyo kubatizwa kigiye kugera nyine mbwira abantu ati nyabone muzamfashe none ariko nza kubwira mama te rero ndashaka ko uzankorera ibyubukwe atereka na nta byubukwe wowe urashaka kumfungira amasakaramentu ndamwihorera ariko Imana yarigaragaje Imana yankoreye igitangaza yego Imana ndambwira nyine barokore kuko nayo amaze kumenyana nabo umwe ayumvise ko nzabatizwa baturanze mu bazabatizwa araza afata kuboko ajya kundodeshereza ishati undadondeshereza ipantaro ibintu bigenda neza ibyo kurya biraboneka n'ibyo kunywa biraboneka yego noneho wa munsi nabatijwe bigeze ninjoro numva nicaye nyine ndi gushima Imana iby'Imana yankore kuko icyo gihe mbatizwa nabatiranwe n'abantu bakomeye babakire ariko mbone nanjye mu bantu bakomeye nanjye yangize umuntu ukomeye yankore ibintu by'ibitangaza Imana inkorera ibitangaza byinshi cyane noneho birangije rero noneho ndicara mbwira Imana ngo nanjye Imana kuba unkorera ibi ngibi nanjye nzagukorera noneho mpita ko nibuka kuko nari maze kumenya ibanga ry'abarokore none se ko nkwemereye ko nzagukorera ubu ninjya mu rugendo nabo bakabifuza ko baza mu rugo nzabakiriza iki ko nta mafaranga ngira numva ijwi mu mutima rimbwira ngo umushyitsi nakubwira ko azaza uzamuhikaze nzamwakira simpize ngira umuhigo wanjye n'Imana arabwira ngo nanjye nzayikorera hariho abantu rero mu minsi ya none Imana igikorera igitangaza umuntu agahiga kavuga ngo nanjye Imana nzagukorera nanjye nzakugirira gutya byarangiza wa musonga yari afite Imana imaze kuba umukizi imaze kumukorera igitangaza bigahita ko birangiriraho ngaho ariko ndagira ngo mbwire abantu bumva bazumva ubu buhamya cyangwa bumva ubuhamya ndagira ngo mbabwire ngo ni Imana nta jambo na rimwe rijya rigwa hasi ritageze mu gutwi kw'Imana Imana iryumve niba Imana igukoreye igitangaza menya kugira icyo uko niba wahize ngo nange iki nzagikora higura umuhigo wahize ukorera Imana nk'uko wayihigiye Yesu ashimwe noneho rero ubwo nange mpiga gutyo ko nzakorera Imana nanjye natangira nyine ntangira gusenga mbo munyamasengesho nsenga Imana nubaha Imana noneho nza no kwinjira muri korari maze kugira muri korari numva nyuzwe na korari mbo mucuranzi w'ingoma kera nta ngoma za sembare zari ziriho zari ingoma z'uruhu nanjye nkajya mvuza ingoma z'uruhu yewe numva nanjye bingiye mu maraso numva nanjye nkazikubita nkumva nanjye ari nka sembare ndi kuvuza Imana rero ibana nanjye ngirira neza itangira kumpa amasezerano Imana impa amasezerano imbwira ngo izanyubakira urugo imbwira ngo izangirira neza nareba ubuzima mbayeho nkibaza se izanyubakira urugo umuntu w'impumyi umuntu w'umugore uzakunda impumyi ninde azava bizagenda gute ariko Imana igishobora ibintu byose ndashima Imana ko burya mu gihe twebwe tudatekereza Imana igize igakorera ibitandukanye n'ibyo twebwe tutatekereza ndashima Imana rero ko mwicyo gihe maze gukizwa ndakomeza senga Imana ngirirwa neza n'Imana ariko igihe kimwe nkageraho nkigunga nkavuga atari ko se ubu ngubu
no nkabati simbona ndi impumyi ubuse ninde wakwiteza impumyi y'Imana imbwira ngo ingiza ngo ngizanyubakira urugo ndi impumyi ninde wakunda impumyi se twaba turi kuvugana gutya nkavuga ati wenda se uyese yaba ari kunkoba nabibwirwa niki ubuse sinde bisura ye simeze uko ameze nyene nkumva gahinda karanyishe ngahora nubwigunge muri njyewe igihe kimwe ndi gusenga umukozi w'Imana Imana imunyuramo arambwira ngo yewe mwana w'umuntu uzageza hehe ukwiganyira kwawe aho ahereye wiganyira wiyunguye mikono ingahe birangije ndavuga ati kuko ntacyo nigeze niyungura ariko noneho mbwira Imana atari ko igituma wiganyira ntabwo ukireba niba nararebaga none nkaba nta maso mfite icyo si cyo cyatuma niganyira none se niba narakundwaga n'abantu uyu munsi nka nta muntu n'umwe tukiri kuvugana uburi kubona bitantera kwiganyira nubundi ariko nkabitekereza mu mutima wa muhanuzi w'Imana wagahita kabisoma agahita kaso ari kunsoma mu mutima ibyo ni gutekereza numva Imana irambwiye ngo kuva none mwana wanjye ntabwo uzongera kwiganyira ati nanjye cyumbwiye kinkoze ku mutima kuva none ntabwo uzongera kwiganyira uwo muhanuzi ahita karambwira ngo niko nguribuka ngo ibikona ndavuga ngo ndabyibuka ati uribuka inyoni nyime mpitago musubiza ngo ndazibuka irambwira ngo ntabwo ibikona n'inyoni ntizibiba ntizihinga ntizisarura ntizihunika atari ko ndazitunze nta gikona cyangwa inyoni zigeze zipfa kuko zishwe n'inzara irambwira ngo none we mwana wanjye we urutabiriya byose inshuro igihumbi nzagutunga mwana wanjye nzakugaburira nzakwambika irambwira ngo uribuka uburabyo ndayibwira ngo ndabwibuka ngo amabara yazo ngo imituku ngo imyeru ngo amaroze ngo byose ujye ubyibuka ati ndabyibuka irambwira ngo uko wibuka buriya burabyo burabya none nta nimugoroba bukaba burahungutse nzakwambika kurenza buriya burabyo Imana irambwira ngo nzakugirira neza mwana wanjye irambwira ngo nzakugarukaho irambwira ngo nzakugira umuntu ukomeye uzamenyekana Imana irambwira gutya haleluya amen bitumye ndibutse none ntimwaje kinyamakuru zaburi cyaje busenge uziko twavuye I Kigali mwavuye I Kigali tugenda amasanga 7:08 tuje gutaha Imana rero ishimwe kuko ibyo Imana igivuga igi bisohoza Imana igisohoza amasezerano iyo wayabayemo neza Imana iyo yavuze igi bisohoza ndashima Imana rero ko uyu munsi Imana igihe cyaje kugera iza kungirira neza iza kumpa kuri ya myambaro rwose nanjye nza najyaga nifuza ukuntu nazajya nigurira icyayi cyangwa uburyo umuntu yangurira icyayi nkabona bidashoboka bigatuma no kwigunga na byatuma nigunga na byo bibamo ariko Imana yo gahoraho iza guca akayira kajya njya muri Kongo ariko tukajya muri Kongo nabaga mfite umwana tujyana nabaga mfite umwana tujyana kuko kera mbere ya jenoside mbo ntabwo abantu bafite umuga nta ipaka barabarekaga bakigendera noneho bakamara nyine umuntu yaba yagiye kurangura akavuga ati ntwaza ibi bintu ndaguhemba cyangwa nawe waba wabonye nk'udufaranga ukomora ikintu ukaza kukigurisha nanjye ntangira kubona igihumbi cyo kurya nanjye ntangira kwambara neza byabe n'Imana yavuze nanjye nabona ipantaro nziza muri Kongo nakumva ngo binyana kari ipantaro nziza nanjye nkava ati ipantaro muzayimenye ikoreho nayikora gutya nakumva ukuntu ari nziza nanjye nkayigura nanjye nkayigura Imana yari yarambwiye ngo ni ukuri nzakugirira neza abasore benshi bazifuza kumera nk'ukuriho ntabwo bazabishobora kafata umuntu w'impumyi se abantu babona bazifuza kumera nk'impumyi ni bande ariko Imana ikintu igivuga iki gikora haleluya Imana igisoza ikintu ivuga ikivuze ikagikora noneho byaje kurangira rero nanjye ntangira kugura ku madarave hariho amapantaro yitwa amadarave hariho amapantaro yitwa za shamari hano gutya ku mavi hariho utuyungiro nanjye ntangira kugenda nziguraho nanjye ntangira kumera neza ntangira kumva noneho bwa buzima Imana yambwiye ngo ntabwo nzongera kwiganyira nanjye ntangira kwisanga muri sosiyete y'abantu
bazima eh numva nanye ntangira kwisanzura Imana irambwira ngo niko ngwi ngo uribuka anga abakobwa barebare ndabibwira ngo ndabibuka ngo uribuka abakobwa b'inzobe ngo ndabibuka ngo uribuka imibiri yombi ngo ndabibuka ngo none se ngo uribuka n'inkara ngo ndazibuka irangije irambwira ngo n'imiyombo urayibuka ndabibwira ngo ndayibuka irambwira ngo abo bose ngo hawe uburenganzira uzakundane n'ubushaka noneho numva nisanze muri sosiyete najya gusenga ahantu nkakura inshuti nk'eshatu z'abakobwa nkakura abantu tugenda tumenyana n'abantu nyine benshi hari umuntu rero wari inshuti yanjye mbega niwe wabanje kuza kumbwiriza ubutumwa bwa mbere ndamwangira noneho niwe maze kwihana twari mu kigero kimwe n'ubundi niwe watangiye kujyaza akajya agenda nyobora ku mwarimu uri kuvuga ngo ubugenda gute utabona burya hari aho byavuye hari umuntu w'inshuti yanjye twari urungano rumwe twagasiriro noneho niwe watangiye kujyaza akamfata akaboko tukagenda twe akambwira ati ushiba impumu wirukanye akamfata akaboko tukirukanka impumu iza gushirira rangira anyigisha kugenda na n'uyu munsi nibwo mwabonye nanjye nza kubatega nta muntu turi kumwe ubwo rero Imana ubuhani wacu nshobora kugenda nkagenda imisozi nkava hano nkambuka hari hakurya gashobora hakurya mubona nishagasha ino hakurya ni kwisha hose nshobora kugenda nkagera urashobora kugera i Kongo wijyanye muri Kongo ntabwo nagerayo kereka ndi kumwe n'umuntu shimye Imana rero Imana yaje kubikora neza icyo kiza kugera Imana irambwira ngo nzakugirira neza irambwira ngo nzakubakira imbwira ko izampa umugore imbwira ko izampa abana Imana ikintu givuga irakirinda kugeza igisohoye yaje naze kuzanira umugore mu icumbi ry'amabati icyenda Imana iza kungira neza nza kuva mu icumbi ry'amabati icyenda nza kubaka inzu y'amabati cumi n'abiri nza kuva mu nzu y'amabati cumi n'abiri ndi muri iyi nzu musanzemo ati se wayibonye gute rero njyewe nayaga ikamembe nkajya gusaba maze kuzana umugore noneho baravuze atahati buse uzanye umugore wampumyiwe n'abazima barananiwe wowe wampumyiwe uzashobora umugore ndavuga ati hamwe n'Imana nzamushobora ariko washatse n'umugore mwiza ntabwo watubwiye ukuntu waje kumurambagira mbona sinari nahagera ntabwo ndahagera noneho rero birangije ubwo nyine ko twarasenganaga nawe reka mpite kumbagira niho nari ngiye kugera twarasenganaga nawe tuba dusengana no muri groupe tunaririmbana muri korali imwe mbo noneho nyine igihe kiza kugera ariko nge tukaririmbana ntanamukunda mbo noneho ariko burya ibintu Imana igikora ni ibintu sinzi uburyo nabikubwira Imana ibintu ikora ni original gusa noneho njyewe burya mu ibanga ry'Imana Imana izi ko ari we tuzabana nge ngakunda abandi ariko simukunda ariko ku isaha y'Imana igeze noneho ndatangira ndamutereta nagiye iwabo noneho nyine nkamubwira ati ariko rero tuzabana nawe bikamutangaza noneho igihe kimwe nza kubwira amabuka ati ariko uzi ko nshobora kuzakubera umukwe ngo papa muzambera umukwe mu buhe buryo ariko ku munota wa nyuma biza kurangira nyine uriya ndabimubwira arabyumva amaze kubyumva kuko yari yaravuganye n'Imana Imana igenda imuha amasezerano ku buryo njya kumusaba namusabye ndi wa cumi n'umwe abandi bose bajyaga baza bakagenda abandi bose bakaza bakagenda ariko njye mpageze twanahure n'undi musore wo kwisha noneho we aho kugira ngo akunde uriya warebaga abari njye akunda kuko yari afite isezerano ry'Imana afite n'imvugo y'Imana burya kugenda n'imvugo y'Imana Imana yavuganye nawe biruta kwiyobora basi rero Imana yumumpaye gutyo tubana nawe ntabwo yangoye burya Imana yiguhaye iguha ibitazaguhanda ibi bizaguhesa ijuru ashima Imana rero ko yari yaramwengeza mu mugore imbwira ko izanyubakira ikampa kubyara ufite abahungu banjye babiri ufite n'abakobwa babiri yego Imana yaguhaye n'umugore rero w'inzobe muremure nanjye rero burya nkiri umusore numvaga nkunda umugore w'inzobe kandi umugore muremure nayo yambwira Imana ngo uzambabarire sinzabe ndurukara ngo njye no kuzana umugore w'urukara ati reka Imana rero
yumva amasengesho ndabibwira ngo kandi n'umpumugore uzaduhe kubyara abahungu babiri n'abakobwa babiri impamvu nasabaga umwana mbwira Imana ngo uzampa umwana wa mbere azaza ari umuhungu hari igihe nateguraga urugendo rwo kugenda n'abagenzi banjye bakambwira ngo byahindutse ngo ntitukigiye kubera nyine ubwo nanjye nkaburizwa mu rugendo rwo kugenda kandi nagombye kugenda mbo none umbwira Imana ngo ariko ubaye umpaye umwana w'umuhungu ndamutse nateguye kugenda abandi bakampakanira nambwira akamfata ukuboko tukagenda tuyoboza kugera hahandi nagomba kugera byanze bikunze Imana iranyumvira umwana wa mbere azari umuhungu n'uwa kabiri azari umuhungu uwa gatatu n'uwa kane baza ari abakobwa ndashima Imana reka ibyo Imana yabikoze Imana nyine imaze kuzana umugore inzara iraturya ebana iraturya byo muri ubuguru rwo hejuru ariko Imana iza gucakayira ahantu irambwira ngo nagiye gusenga kuri murya irambwira ngo ugenda hariya ku muryango w'ikamembe hari iyo suzugura mpaciye inzira nzaguhera umugisha ndagenda Imana ihambera umugisha ibyo kurya biraboneka ndarya ndanywa ibintu bigenda neza naho naje gukura inzu ndubaka noneho imaze kwisakara no guhoma ibyo gukinga birananira ndi gusenga ndi kubwira Imana narabuze n'umuntu wa manisiri hariho aduserire tugondamye batwitaga za gahene noneho narabuze n'uwa na 350 yo kukagura ariko igihe kiza kugira Imana irambwira ngumva haguruka ujye Kigali ndazamuka njye Kigali nahabaye imyaka 9 Imana ihambera umugisha mbona amafaranga ibintu bicamo neza ndarya ndambara ibyo nifuzaga byose ndabibona Imana ni umukozi w'umuhanga nkiri umusore nigeze njya kuvuga ahantu ubutumwa noneho maze kugerayo baturyamisha ahantu heza uwo twa turi kumwe aravuga ati uwamishye igitanda cyonyine n'iyi matera n'aya mashuka n'ibiringiti biriho naba nkize byaba birangiye noneho ngira gutya mpima gutya paseri ya matera numva ninine zirenze 20 ndavuga ngo ubuse nkimatera koko nge nayibona bigenze gute nibuka ko ndi impumyi ndavuga ngo Mana mbabarira nibutse ko ndi impumyi ndi kwifuza ibyo ntabona ariko Imana rya jambi rishyira ku mutima irarizirikana igihe kigeze maze kugera i Kigali maze kumpa ku mafaranga nanjye ikintu cya mbere nabanje kugura nanjye byangiyemo nibuka ya matera njya kuyipima hariya muntu uza mu muri Mateusi hariya muri komerisiyari noneho ndagenda ndayipima maze kuyipima ndagenda nanjye ya matora ndayigura ibintu byose najyaga ntekereza Imana mbonera binkoreye imaze kubinkorera nanjye mba umugabo nanjye ntangira nanjye umuntu wo kwifuzwa nanjye ntangira kugira inshuti Imana ingirira neza basi ndashima Imana rero ko iby'Imana yakoze uyu munsi ko nta kibazo na kimwe mfite Imana ndayishimiye cyane Imana ishimwe Imana rero ni umukozi w'umuhanga yego urakoze cyane hanyuma ucuruza ujya Kongo harya bahari abahita ngiki ibukavu ntabwo byakugoraga kubyerekeranye n'uburyo wacuruzaga ku note bagwaye cyangwa ku mafaranga ngo baguhende cyangwa se usange baguhaye amafaranga atariyo bitewe n'uko nyine wari waramugaye nabaga ndi kumwe n'umwana nabaga ndi kumwe n'umwana mpemba tukagenda tukomora ibintu mbo twamara kubyomora tukabizana tukabicuruza kuko igiciro twabuga tukizi noneho kuko namuraga ibitenge by'abandi uko baranguye nanjye nkabimenya ubutaha nanjye nkagenda nkabyomora nta muntu ngize noneho nanjye nkabyomorera basi nyine biza kurangira gutyo uyu munsi nanjye ibiceri nari mbizi n'inote zimwe na zimwe usibye izi note z'iki gihe zisigaye zincanga ariko iza mbere zose nari nzizi nari nzizi ubwo rero basi birangira gutyo rero uyu munsi wa none ntabwo ugicuruza aya kubera iki birangira rero irangira mwe ngo none ndashaka kutaha ujye mu rugo noneho amafaranga nafite amafaranga ageze ku 950 nari maze kuzuza iyi nzu none irambwira ngo taha kandi amafaranga na ayo mafaranga naguhaye ntabwo ari ayawe nayo gukemura ibibazo by'umuryango birangiye ndavuga numva gukemura ibibazo by'umuryango gute ubwo byaje kurangira rero urubura ruza gusenyera mama
numusenyeye kuko yangize umukuru w'umuryango wo gukemura ibibazo nkora muri amafaranga ndamwubakira muri 2004 muri 2004 noneho 2005 murumunange ati nanjye ndashaka kuzana umugore nawe ndamusabira ndamushyingira 2006 nshyingira mushiki wanjye byawe mu 1900 birarangiye birangiye nibwo yagiye yambwira ngo tasinye gushaka mu mujyi wa Kigali igiye naguhaye kirahagije naguhaye noneho genda uje kunkorera genda unkorere umurimo wanjye ibindi nzabikora uri mu murimo wanjye ndafata ubuse amafaranga nayo mfite ararangiye none ubu koko ndagenda njya kwicara nari umuntu w'umugabo koko bizagenda gute ndavuga ati wapi umuntu ambwira ati ariko waje tukajya muri Kenya ndangije mfata icyemezo cyo kujya muri Kenya shaka rese passe mfata inzira ndagenda njya muri Kenya ngeze muri Kenya nabaye amezi abiri noneho amezi abiri ashize mbona ahubwo Satani ari kunsatira ashaka kungusha mu byango ngwe kandi Kigali muri iyo myaka yose 9 namaze ntabwo nigeze ngo sinigeze nsubira inyuma nubahaga Imana kandi n'uyu munsi ndayubaha nta n'umugambi mfite wo kuyireka nzakomeza kuyuba noneho rero birangije mbo noneho nibwo hari umukobwa neza akajyaza nsatira nzakubwira Imana ati mbabarira sinaba ntaragwiriye Kigali muze kugwira muri Kenya mfata igihe cyo gusenga mbona Imana impaye amatike ndataha nsubira ngaruka iwacu maze kugaruka iwacu noneho irambwira noneho ntangira mara ukundi kwezi Kigali irambwira ngo taha ndashaka ko ugomba kujya kubwiriza abantu ubutumwa bwiza abantu bagahinduka abanze kunyumvira niba kwigiraho bazihana ndashaka kugenda ukihanisha abantu bakihana nuko rero byarangiye basi mfata icyemezo ndataha muri 2008 niho navuye Kigali mu kwa mbere ndaza nzahani muhira inzara irandya urumva navuye nta mafaranga afite inzara irandya inzara yarandiye ariko Imana ni umukozi w'umuhanga Imana ikagenda ikoresha abantu umpamagaye bite ko twaburanye nkabona mpaye bitanu ugize gutya kampa gutya na gutya na n'uyu munsi urumva kuva 2008 kugeza none 2021 Imana irantunze ndiho nta kibazo ubona afite mbeshejweho n'Imana yego ndashima Imana rero ko uyu munsi ndaho ndi muzima ndashima Imana ko uyu munsi ndi umugabo ndashima Imana ko uyu munsi mfite umugore n'abana mfite umugore duhuza yego umugore wanjye turahuza cyane bw'abandi zabananiye ariko Imana nijye yubaka ingo tugore umugore Imana yampaye duhuza cyane tujya inama tujya inama ku bintu byose ndashima Imana rero yabikoze Imana mvuye ko nyishimiye cyane Imana ishimwe cyane ko yagize neza ariko Imana ijya kugarura hano icyangugu yarakubwiye ngo ngwino mu murimo wanjye ese ijya kugwagurutsa ijya inyuma yo kwakira agakiza yagwaye ize mpano zituma ikubwira ati nsimushaka Kigali ndashaka kuza mu murimo wanjye kugira ngo narakira agakiza ni ze mpano Imana yagwaye ngewe mpano yo gusenga ayifite nsengera abantu yishoboje ndasenga mbo ndumva ndabwiriza ubutumwa ndumva ari zo mpano yampaye Imana ijya gukora ku maso se mu gihe wagira ubuntu iyo nagira ubuntu ikora ku maso ikakora ku maso ikama amaso y'umutima nkareba yego yimbwiye ngo ubwira runaka gutya ndamubwira mbwira ati jya gusengera umuntu runaka ndagenda nuko Imana inkoresha ndi umukozi wayo urumva ko utagomaga kwipfira ubusa rero ntabwo nagomba kwipfira ubusa none se tujya kuza hano aya makuru Imana yari yaguhaye cyangwa ntabwo byose Imana ibivuga nk'uko bisa njyewe mujya kuza Imana yarambwiye ngo ndashaka kuzagukoresha mu Rwanda no hanze yo mu Rwanda niko Imana yambwiye niba ko nta muntu nzi hanze yo mu Rwanda ko nta mwene wacu ngira hanze izankoresha gute none irambwira ngo itegure ugiye kubona abashyitsi baza bagushakisha yego kandi ngo twagushakisha none se abashyitsi bazaza banshakisha bazaba noneho mu gihe cyashize irambwira ngo itegure abashyitsi baje itegure telefoni igiye kuguhamagara kandi zaza ari umugisha basi nyine muje mbizi ntabwo muje bintunguye
muje mbizi imana rero ishimwe yabazanye ni imana igisoza amasezerano ibyo kuvara rero muzajya kuvuga ubutumwa hanze birashoboka kunana nakurira indege nkagenda ariko n'ubu ngubu muje muri abanyamakuru ndi kubuvuga kandi buzagenda bugere hanze ndabwira abantu rero ko uyu munsi mwijuru hari imana igishobora ibintu byose imana ajya givugana nanye nkibazinzira bizacamo ariko ndabwira ko uyu munsi imana iri mwijuru kugenda isoze byagivugana nanjye muri kubona nta kibazo kinini mfite ntacyo ikibazo cy'amaso ntacyo nta kibazo binteye burya imana yo ikora uko ishaka ndashima imana rero ko uyu munsi ndi kuvuga imbaraga z'Imana ndi kuvuga gukomera kw'Imana uyu munsi nkomeje umurimo ndi umuririmbyi ndi umunyamasengesho ndasenga nta kibazo gihari uwanyitabaza mu masengesho namusengera kandi Imana igakora ibitangaza urakoze cyane sa ngumugisha ari akantu nininda kukubaza abantu benshi bajya bakunda kuvuga batari ko kuki mukunda kubeshyira Imana Imana yacu ntago igira nabi ati hari umuntu apfa avuga ati Imana yakwica ishobora kukwica mu gihe wanze kuyumvira Imana ishobora kuguha igihano runaka Imana ishobora gukuramo amaso Imana ishobora kuguca akaboko ibyo bintu koko Imana yabikora cyangwa niyamyumvire twebwe abarokore tugira itariyo dufata ibintu uko bitari reka nkubwire Imana yacu Nimani fuha. Yego. Turi kugendana. Cyane. Nimani fuha. Ndagira nkubwire iyi mana inimana yica. Yego. Nimani ikiza. Yego. Uri kubyumva? Ndakumva. Ishiri kuzimu. Ikanakurayo. Ikanakurayo. Yabantu bavuga ngo ntabwo ngo Imana ngo yakora ikintu nk'icyo ngicyo. Imana itarababariye Sodomu. Ni we yagirira imbabazi so amugana abantu bajya bazita cyane Imana itarababariye abantu b'i Sodoma ni Gomora nibo yabara kugukuraho nyamara abantu benshi baravuga ati Imana ntica nimukajye mubeshera Imana ati Imana yica ntago ari yo mwiri none se reka nkubwire Abayisiraheli bari mu Egiputa ba no Imana ibakura mu Egiputa abanyegiputa yabakoreye iki bayakuna vuba nyine ngo ibyo byari isezerano rya kera none si Imana umva uko Imana aririho kera nani uyu munsi ni ukwiri ntabwo igihindu ntabwo Imana igihinduka twebwe abantu tujya duhinduka tugahindurwa n'imibereho cyangwa n'ibintu turimo kubera ibyo duhagazemo ariko Imana yacu ntabwo igihindu ariko ngo Yesu yaravuze ngo byose birarangiye byarisezerano rishyashye nyine byateshejwaga byarisezerano rya kera ngo byateshejwaga agaciro ngo turi mu ngoma y'ubuntu Imana ntabwo yakora ariko ntabwo Yesu yaje gukuraho amategeko yaje kuyakomeza uri kubyumva bivuze ngo ubu ngo twavuga yuko mu buhamya bwawe Imana ariyo yagukuyemo amaso none yarambwiye ngo ni nihane nanga kwihana irambwiye ngo uzihane ubonye ikimenyetso kikubayeho none se niba amaso yaravuyemo Imana yarabimbwiye none se navuga ko atari itabigizemo uruhare ubone ngo wakundira Imana iha agaciro ubugingo bw'umuntu kuruta umubiri none yarambwiye ngo kugira ngo ntabwo ibwira abantu kugira ngo uhombe nzaguhombye nyongera ngo ni itermeza abarokore oya ntabwo ari itermeza abarokore Imana ishobora kubona igiye kuguhomba wari ufite amafaranga ikagira gutya kayakwambura ikayahereza undi abenshi bayakunda kuvuga ngo ntabwo ari Imana ibibikoze ahubwo ni wowe wabigizemo uruhare wabigizemo uruhare gute se ubanze gukira ese wamugana wabigira none se reka nkubwire ndagira nkubwire ngo Imana y'ubwayo yaravuze ngo ndi Imana ifuha ndi Imana ifuha njya mpora abana gukiranirwa kwa basi niba Imana ifata umwana wawe ikamukindura ikamukura kubera icyaha cyawe wakoze iyo mana niyo idafuha none se Imana abantu bavuga ngo ntabwo Imana yakora ibyo Imana itandukanya umwana n'uruhinja rwavutse uwo munsi igatwara nyina igasiga uruhinja iyo mana hari santime igira ese wamugana hanyuma wenda mbere y'uko dusoza watubwiye ngo urumva ufite ijambo ushaka gusangiza bene data hari n'icyifuzo ufite reka mu minota mike dusigaranye ibyo byombi ubikusanyirize hamwe hanyuma nawe tugushimire udusengere ariko kandi ntaraguha umwanya ndagira ngo uhe
ugire ikintu ubwira cyangwa ugire inama ugira abantu Imana yigeze isanga ikabwira ati kizwa ikamubwira ku neza tukizwa uyu munsi none akaba ataremera gukizwa nyamara iryo jwi ryaramusanze ndagira ngo mbwire abantu uyu munsi bazumva ubu buhamya cyangwa bazumva iki kiganiro mbabwira ko Imana iyo ikunda ubugingo bwacu Imana ikunda ubu bugingo rero ntabwo Imana yakwemera kuduhomba ikindi cyakabiri ndagira ngo mbwire abantu bavuga ngo Imana ntishobora kubahana ntishobora kugira gute ndagira ngo Imana yo niguhamagara ukanga kuyumvira byanze bikunze zaguhana Imana yacu ni Imana ifite igira imbabazi iracyicaye ku ntebe y'imbabazi uyu munsi iracyaguhamagara ngo ngwino iki gufite imbabazi ndagira ngo nkubwire rero ngo uyu mwanya wowe wumva uzumva ubu butumwa ndagira ngo nkubwire ngo Imana yacu ni Imana yihagije ndagira ngo nkubwire ngo uyu mwanya ihane niba Imana yaraguhamagaye ngo ngwino uyikorere emera gukorera Imana kuko niwanga kuyikorera izaguhana uzajya wayikorera utagifite akaguru uzayikorera wavuyemo amaso na abantu benshi bagiye banga gukorera Imana ariko nyuma akaza gukorera Imana hari ikintu cyababayo ni nayo mpamvu mbwira abantu rero ngo bahindukire bakizwe bamenye Imana bave mu bibi byabo barimo bahindukire hari abantu bamara guhimba Imana yabagiriye neza ngo wapi ngo ntabwo ngo nukubeshya ngo ni gipindi cy'abarokore ntabwo abarokore nta gipindi bafite ahubwo neba ubundi uwo murokore kubwira ngo ihane akakwinginga kwihana ubundi kwihana si inyungu zawe kwihana ni inyungu zawe kwihana ni uburenganzira bwawe niwe uhana ni inyungu zawe niba wari uri mu bibi umuntu akazakubwiriza ubutumwa ngo va mu bibi byawe wari urimo ukanga kubivamo niwe nutihana uzarimbuka Imana idufashe cyane nabwiriza abantu rero ngo bihane bakizwe bave mu bibi barimo bahindukire bamenye Yesu Yesu abagirire neza Yesu abahagakize murakoze cyane ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana sinzi niba ryo nabanza kuganira mba noneho ndagira ngo uyu mwanya ndagira ngo tuganire ijambo riri muri Yeremiya mbo ibice 18 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu mbo ni ijambo rivuga ngo ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yeremiya riramubwira ngo yewe Yeremiya we manuka ujye mu nzu y'umubumbyi aho nugera mu nzu y'umubumbyi aho niho nzakwigishiriza amagambo yanjye Yeremiya aramanuka aragenda ajya mu nzu y'umubumbyi ageze mu nzu y'umubumbyi ariko Yeremiya mbere yuko ajya mu nzu y'umubumbyi hari impaka yarafite ari kwibaza ngo ariko mana ngo ubu gute bimeze gute ariko none Imana iramuhamagara ngo genda ujya mu nzu y'umubumbyi numara kuhagera niho nzakwigishiriza amagambo yanjye Yeremiya aramanuka ajya mu nzu y'umubumbyi ageze mu nzu y'umubumbyi aratangira areba uko umubumbyi ari kubumba arabumba Yeremiya aravuga ati ariko ubundi Imana inyohereje mu nzu y'umubumbyi iki niki kirimo siwumba n'inkono yabumbye cyangwa ibindi yabumbye ariko aramanuka kuko ari Imana ari ibivuze Yesu ashimwe aramanuka kuko ari Imana ari ibivuze ageze mu nzu y'umubumbyi Yeremiya aratangira aritegereza kuko arahawe misi yo kujya kureba yo kujya mu nzu y'umubumbyi umubumbyi nawe abonye Yeremiya abona numukiriyuje aratangira abona umubumbyi ari kubumbira ku ruziga ariko yabumba ibumba rigahombera mu ntoki z'umubumbyi ngo noneho arabumba ngo noneho rigahombera mu ntoki akabumba ikindi cyagera mu mabondo kikongera kigahomboka akongera akabumba cyazamuka cyagera mu bitugu kigahomboka noneho birangije ngo noneho ngo yitegereje abona wa mubumbyi afashe rya bumba ngo arongera rikata amaze kurikata rimba mu kindi kibindi kimeze uko ashaka Yesu ashimwe noneho ngo Yeremiya ngo noneho ngo akiri kububana gutyo ngo agiye kumva yumva rya jwi rongeye mugarutse ngo Yeremiya ngo witegereje wabonye ati nabonye niki wabonye ati nabonye umubumbyi ari kumva gutya ari bumva gutya ngo ngiye kubona mbona kibuhombeye mu ntoki ze ngo nibyo nabonye ngo noneho Uwiteka arambwira ngo umva ngo genda ubwire abo mu nzu ya Isiraheli ubabwire ngo uko niko mumeze mu ntoki zanjye uko ibumba rimeze mu ntoki z'umubumbyi namwe niko mumeze mu ntoki zanjye mwab'inzu y'Isiraheli noneho
Yeremiya Imana irambwira ngo uko nashaka niko nabagenza. Imana rero Imana twakurikiye Imana uko yashaka niko yatugenza. Uyu munsi waba nawe umeze nk'uriya mu nka Yeremiya wagiye mu nzu y'umubumbyi ukaba uri kwitegereza uwakwigera wagera mu nzu y'umubumbyi ukibaza ngo kuki bimeze gutya mana nge byagenze gute ariko uko Imana yashaka niko yakugenza. Imana iyo ishatse yakugira umuntu ukomeye, ishatse yakugira umuntu uciriritse, ishatse yagukura hasi ikagushyira hejuru, ishatse yagukuramo amaso, ishatse yaguha ubuzima ntugire ikibazo. Uko Imana yashaka niko yakugenza. Uko Imana ishaka kuzigisha umuntu izakwigisha uzaba ikigishwa cy'abandi. Nawe ndagira nkubwire ngo uko Imana yashaka niko yakugenza. Imana idufashe cyane. Yeremiya uyu nguyu hariya mu bice 33 niho ijambo ryaje kuri Yeremiya ngo ubwa kabiri riramubwira ngo yewe Yeremiya we ngo nduwiteka ngo ubwo ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yeremiya ubwo yarakingiranye mu gikari cy'inzu y'imbohe ngo none ngo rya jambo rimuzaho rimaze kumuzaho riramubwira ngo yewe Yeremiya we ngo nduwiteka niryo zina ryanjye ngo ndi Imana igira icyo ndema namara kukirema nkagikora namara kugikora nkagikomeza. Iramubwira ngo umva ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye biruhije wowe utabasha kumenya. Imana yacu idufashe cyane. Yeremiya arangije aragenda. Yeremiya akingiranye mu gikari uriya Yeremiya yari afite ibibazo mu gikari cy'inzu y'imbohe murabyumva. Uriya Yeremiya we yararenze gufungirwa aho abandi bari bafungiwe bamujyana mu gikari cy'inzu yaho ngaho yarafungiwe. Yurumva yari kubabazwa afite ibibazo byinshi ariko none ijwi ry'Imana rimuzaho kuko ijwi ry'Imana rimujeho riramusanga ramwanga umva Yeremiya nduwiteka wowe uri kwibaza ngo ariko ninjye waguhamagaye uri kwibaza ngo ibi nibi ninjye waguhamagaye nduwiteka niryo zina ryanjye ntabaza nge ngutabare nkwereke ibikomeye biruhije wowe utabasha kumenya. Ureke kuvuga ngo ibi nibi Imana ibwira Yeremiya iramubwira ngo njyewe ntabazi ndagutabara wowe byiru kuvuga ngo urakingirane mu gikari cy'inzimbohe byo kuvuga ngo uri kubabazwa ibyo ati ntabaza nkwereke ibikomeye ibyo uhagazemo ntabwo bikomeye ahubwo biri imbere yawe nibyo bikomeye ntabaza ngo utabare kuko nge nduwiteka niryo zina ryanjye. Imana yacu ishimwe cyane. Ndagira nkubwire ngo umubabaro wawe ntiwawuzana imbere y'Imana kuba ndi impumyi sibyo nazana imbere y'Imana ngo kuko ngo ntakorera Imana sinayizana ngo ndi impumyi ngo sinajya gukorera Imana ntacyo bitwaye. Imana niba ndi impumyi irashaka ko mba mu gihe nk'iki ngiki imbyaza umusaruro nkabwira abantu ubutumwa bwiza nkabwiriza abantu kwiyana bagahindukira abantu bakamenya agakiza bakava mu bibi bari barimo bagahindukira bakamenya Imana. Yeremiya we rero ari imbere y'Imana abwira Imana ngo ubusiri kubona ndakingirane mu gikari cy'inzu y'imbohe uri kubona ndafungiranye mu gasho kanjye nyine ariko Imana yavuga ngo icyo si cyo kibazo ikibazo kiri imbere ahubwo ntabaza nge ngutabare nkore ikibikomeye biruje utabasha kumenya. Imana idufashe cyane. Oh haleluya Yesu ashimwe. Ndagira nkubwire ngo uyu mwanya Imana iri mu ijuru ni Imana ifite imbaraga ni Imana ishoboye ni Imana yihagije ibwira Yeremiya ngo ntabaza nge ngutabare ariko irabanza iramubwira ngo nduwiteka niryo zina ryanjye. Ntabwo Imana ntigihinduka ni Uwiteka iyo yavuze Imana iba yavuze. Haguruka rero ukorera Imana kuko ni Uwiteka niryo zina rye umutabaza gutabare nubwo ibikomeye biruhije biri imbere yawe Imana ifite ubutware bwo kubikora aho Imana ikazi kakurengera Imana ikazi kakugirira neza. Imana yacu nishimwe cyane. Uyu mwanya rero ndakwinginga we mwene data wumva ijambo ry'Imana nubwo wari umeze gutyo umva uko Imana yashaka niko yakugenza Imana uko yashaka niko yagukora Imana ishatse yagucakaguru ishaka kwigisha abantu kugira ngo uzabe ikigishwa cy'abandi. Uyu munsi wa none ndakubwira ngo nanjye nubwo ndi kukubwiriza none aha amaso mfite ariko najya nkubwire ngo emera wemere ubutumwa bwiza wemere gukizwa uhindukire uve mu kibi wari urimo
wemere guhindukira Imana igukoreshe ikigomba kugukoresha. Ndakwinginga mwene data rero wumva ubutumwa bwiza, uko Imana yashaka niko yakugenza, niko yabwiye Yeremiya, uko yashaka niko yamugenza, uko yamugira. Yeremiya ntacyo yabihinduraho, ntabwo umubumbyi yabwira ibumba ntiryabwira umubumbyi ngo mbumba gutya, ahubwo umubumbyi n'ubwira ibumba uko ashaka ko yarigenza. Imana idufashe cyane. None hariya rero mu bice 33 ijambo ry'Uwiteka rimuzaho riramubwira ngo ntabaza ngo utabare nkwereke ibikomeye biri hejuru utabasha kumenya. Imbere yawe hari ibikomeye utazi, hari ibikomeye utamenya, ariko Imana ifite umugambi wo kuza kukugirira neza. Ibyo ubona bikomeye imbere yawe, Imana ifite umugambi wo kuza kubyoroshya. Ibyo ubona byagukomereye, ibyo ubona ubwo burwayi bwagukomereye, Imana ifite umugambi wo kuza kugukiza. Nuyemerera ugaca bugufu ugahindukira, Imana ifite umugambi wo kugukiza no kugirira neza. Uzimu ntabwo ari Yesu. Yesu aramubwira ati ni nge, aramubwira ati niba ari wowe koko nyemerera nanjye nze ngusange aho ngaho ndi kugenda hejuru y'inyanja. Oh haleluya. No, Yesu aramubwira ati ngwino. Petero atangira agenda hejuru y'inyanja, aratangira agenda hejuru y'inyanja, atera intambwe, atera ya kabiri, atera ya gatatu, noneho by'umubiri bimuzamo, noneho atangira gushidikanya, aratangira aratebera, atangira gutebera, arataka, atatse. Noneho Yesu ahita karamubwira ati ngaho ngwino, araza amufata akaboko, Imana yacishe imwe cyane. Bishatse kuvuga ngo kwizera kwawe ufite, uko kwizera niko gushobora kukubatura. Kwizera ufite niko ushobora gukiza uburwayi bwawe. Njye ubwanjye wagusengera ntabwo nagukiza uburwayi, ariko kwizera kwanjye no kwizera kwawe twifatikanyije, Imana ishobora gukora igitangazo ugakira. Imana yacishe imwe cyane. Ni Imana ifite ubutware n'ubushobozi, ni Imana ifite imbaraga, ni Imana yihagije, yihagurutse nta mwana w'umuntu wayicaza, yifashe ijambo. Imana ntawayambura ijambo. Ndagira nkubwire rero mwene data uri hano none uyu munsi uri kumva ubutumwa bwiza, ndagira ngo nkwinginge hamwe n'Imana. Imana data ndakwinginga kugira ngo wemerere Imana igukoreshe, wemere kuba umukozi w'Imana, Imana igukoreshe mu gihe nk'iki ngiki, mu gihe gikure n'igihe kidakwiriye, wemere kuba umukozi wayo. Ndagira nkubwire ngo rero aya masaha Imana igushyigikire, Imana idushyigikire, kandi wowe wumva ubutumwa bwiza uyemerere kugukoresha. Imana yacu ni shimwe cyane. Aya masaha rero n'ubundi hari ijambo riri muri Zaburi ibice ijana n'ibice 119 ku murongo w'122, ni ijambo rivuga ngo wigwatirize ubone uko uzagirira umugaragu wawe neza, abibone bwe kumata. Uyu Yeremiya, uyu Dawidi nawe ni umukozi w'Imana, ariko igihe kimwe cyaje kugera, noneho ngo uyu Dawidi ngo aza kugera igihe ubwo Sawuli yarari kumuhiga, Sawuli ari kumugenza aramuhunga, amaze kumuhunga ahungira ahantu inzara iza kumurya, inzara imaze kumurya ngo noneho Dawidi aza ngo imaze kumurya, arahaguruka ajya gushakisha ibyo kurya, abona abantu bicaye ahantu avuga ati bari abantu babajyamo n'abakoramo ibyo kurya. Ahageze asanga burya n'ababishabe, amaze gusanga ari ababishabe ngo noneho ngo nibwo baramufata, baramubwira ati Dawidi ni wowe twabuze, ni wowe twabona. Noneho Dawidi arangije aravuga ati noneho rero basi nsingi bikuye mu nzara, ariko Imana yo mu ijuru yibuka Imana yavuganye nawe, yibuka Imana yamwimitse, yibuka Imana ko yamubwiye ko izamugira umwami akaba ataraba umwami. Igihe kigeze ngo noneho aravuga ati mva rero mwami, namaze kugira mu maboko y'abisha banjye kandi sinkibavuye bavuye mu nzara, ariko wigwatirize ubone uko uzagirira umugaragu wawe neza. Avuga ati ndabizi wambwiye ko nzaba umwami, wambwiye ko uzangira umuntu ukomeye, ariko none namaze kugera mu mabisha banjye, ariko igisigaye njyewe sindeba ko nzaba umwami, ngaho ngwino ngwature mu maboko y'ababisha banjye, noneho uzajye wagirira umugaragu wawe neza wamaze kubankuramo. Dawidi noneho Imana yo mu ijuru yumva gusenga kwe, yumva uko yarayibwiye, kuko yarabonye ko yari afite kwizera, abwira Imana kuko wambwiye ko nzaba umwami, ndagira ngo n'ubundi kuko ni wowe wavuganye nanjye, ngaho igwatirize ungwature mu maboko y'ababisha. Imana yacishe imwe cyane. Uyu Dawidi arangije aragenda, noneho Imana ikora ku bwonko, ariko mbere y'uko ikora ku bwonko bahise ko bajya kubwira umwami ati Dawidi twamubonye, ati ni Dawidi mwabonye, ati ni we twabonye, twamubonye ni Dawidi, ati nimugende mumunzanire.
Dawidi baramufata baramujyana bamugejeje bagiye ku mugezi bwami Imana ikora ku bwonko bwa Dawidi Dawidi atangira azana inkonda atangira azana ubutuna atangira yinyaraho Dawidi azinduka umuntu mbega utameze neza mu maso ye harahinduka amaso araturumbuka aratukura noneho barangije bavate se ko wigira gutya tuyoboka ariwe Dawidi baramujyana bamugejeje bwami uyu Dawidi umwami aravati kuki munzaniye uyu musazi mubona ko iwanjye habuze abasazi ariko ni cyakindi Dawidi yabwiye Imana ngo wigwatirize ubone uko uzagirira umugaragu wawe neza Dawidi Imana imukora ku bwonko imaze kumukora ku bwonko Dawidi ahinduka ukundi kuntu amaze guhinduka ukundi kuntu noneho nibwo Dawidi ageze imbere y'umwami ati musubiza uyu musazi ntabwo iwanjye habuze abasazi noneho Dawidi bamusubizayo bamaze kumusubizayo Imana iragenda yongera ikora ku bwonko bwe arongera asubirana ubuzima bwe Dawidi ashima Imana ndagira nkubwira ngo nawe rero Imana yavuganye nawe ukabona uyu munsi byaranze ukabona uyu munsi ntabwo biri gushwemera uri gukora bikanga Imana yavuganye nawe ko izakugirira neza uyu munsi ufite uburwayi ubona budakira ariko mu ijuru hari Imana ahubwo ubwira Imana ku buzima bwawe yigwatirize ku kibazo ufite none Imana yigwatirize ku mwenda ufite Imana yigwatirize ku rubyaro yigwatirize mu ntambara yo kurwana Imana yigwatirize kuko niyo yavuganye nawe ibyo yavuganye nawe zabisohoza Imana yacu nishimwe cyane kuko Imana yigwatirije kuri Dawidi yarazi ko agiye gupfa Imana irigwatiriza iramugwatura Imana yacu nishimwe cyane numvaga rero iri jambo ry'Imana ari impa kugira ngo turiganire ndagira nkubwire ngo uko Imana yashaka niko yakugenza wowe uko ndiwe ntuvuge ngo ubundi Imana yangize gute mu bushake bw'Imana uko yashaka niko yakugira kandi ndagira nkubwire ngo ibwira Yeremiya ngo ntabaza ngo utabare nkwereke ibikomeye uwo utabasha kumenya uyu mwanya rero utabaza Imana nanjye ntabaza Imana kandi Imana uyibwire yigwatirize ku buzima bwawe ku kibazo Imana ifite none uyu munsi yigwatirize niba uri mu ikodi uyu munsi ukabura kubona nta bwishyu uri kubona Imana yigwatirize niba uyu mwanya ufite ikibazo ubwire Imana yigwatirize Imana yacishimwe cyane numvaga ijambo ndarifite ryo kubagezaho ari iri ngiri Imana idushyigikire nawe gushyigikire Imana yacu duhana umugisha murakoze amen amen reka dusenga n'ubundi batanga icyifuzo noneho usengera abantu b'Imana icyifuzo mfite ndabizi hariho abantu b'Imana bakorera Imana gutya mfite umwana uri kwiga kandi ararangiza muri uku kwezi kwa karindwi ariko mfite icyifuzo nta mafaranga yo kumwishyurira mfite hari abakristo bari bitanze bamiriza mu 53 ndamwishyurira mu 125 none murumva yo ndi kubura kugira ngo Imana ifashe kunyishyurira umunyeshuri ejo navuganye na diregiteri wabo arimo ngo ntabwo azakora ikizami cya leta amafaranga ntayatanze ndamubaza ati si uko mwamuretse akazakora ati benshi bajya bakora bagataha batishyuye amafaranga atubwo rero ayo mafaranga atabonetse ntabwo azakora ikizami ndavuga ati mumbabarire basi kuri 18 z'ukwa karindwi kuko numvaga ko bazakora ikizami kuri 20 ndavuga ati ayo mafaranga Imana nzayatanga icyifuzo mfite nanjye ndashaka ko abantu uwo wakumva ari umugiraneza nanjye yagira icyo amfasha uyu mwana nka ari amafaranga yabona nka yishyura nicyo cyifuzo cya mbere ikindi cyifuzo cya kabiri iyi nzu irashaje nayubatse muri 1965 gutya yamabati yaratobotse gihando cye hepfo sinzi niba mwakibonye cyakiri kugenda mbega nahaberetse aho yaguye habonetse abagira neza bamfasha bumva bakorera umugisha nanjye nkabasha kongera kubona inzu numva Imana yabingiriye neza kandi Imana yabaha umugisha ndumva ari byo byifuzo bibiri nari mfite urakoze cyane Imana iguhe umugisha ngira ngo ubwire wumva ntavunika kandi aberwa n'umwuka w'Imana niwe babana b'Imana umuntu wese uzumva umwuka w'Imana amukozeho kugira ngo agire icyo akora afashije
uyu mubyeyi yabikora dore ko Imana amusezeranije ko nta kintu azayiburana kandi Imana tubibonera mu bantu. Yesu aguha umugisha umuntu uzifuza kuba yakugeraho, ndabizi neza yuko tuzamugezaho nimero zawe noneho abashe kugufasha kandi Imana izabikora. Yesu aguha umugisha rero, ndumva twasoza n'isengesho hanyuma Imana y'amahoro ikugire neza kandi ihaze kwifuza kwawe. Uwiteka Imana nyirijuru, wavugaga kera nkibaza ibyo uri kumbwira bikanyobera, ariko uyu munsi maze kumenya ko burya uri Imana igiye ivuga ibyo uvuze ukabisohoza. Uyu mwanya rero ubu butumwa buzagenda bukagera mu mahanga, bukagera ku bazumva ubu butumwa, nanjye ndabasengeye Mana uzabaho guhinduka bahindukire. Uwiteka Imana nyirijuru, ndasenze nkwinginga kugira ngo aba bantu bawe bari muri iki gihugu cy'u Rwanda, bari mwami bari Burayi, bari muri Amerika, bari muri Afurika, bari muri Aziya, bari muri Oceania, ndabazamuye mu mbaraga z'amasengesho. Uwiteka Imana nyirijuru, nsengeye abantu bose bafite ibibazo, nsengeye abarwayi bari muri isi yose, bazamuye mu mbaraga z'amasengesho. Ari abarwayi uburwayi budakira, Mana mbazamuye mu mbaraga z'amasengesho. Ari abandi bafite ibyifuzo bitandukanye, Uwiteka Imana nyirijuru, bazamuye mu mbaraga z'amasengesho. Ndakwinginze kugira ngo ubiteho. Uwiteka Imana nyirijuru, ndakwinginze kugira ngo wigwatirize ku buzima bwabo. Uwiteka Imana wigwatirize, buri wese wigwatirize ku mibereho ye, buri wese wigwatirize. Hari abari mu mazu y'abakode, Mana wigwatirize. Hari abari muri zaho bitari, Mana wigwatirize. Uwiteka Imana nyirijuru, ndakwinginze kugira ngo urengere abantu bawe. Oh haleluya, ndasenze nkwinginga kugira ngo uze uzane n'imbaraga, urengere igihugu cyacu cy'u Rwanda, urengere Mana abayobozi bacyo, urengere perezida wacu wa Repubulika. Mana uhere kuri perezida kugira ku muyobozi w'umudugudu. Ndabasengeye ubaho ubwenge Uwiteka Imana bwo kubuyobora iki gihugu, ndakwinginze. Kandi Uwiteka Imana uduhagarikire COVID, Uwiteka Imana nyirijuru ihagarike mu gihugu cyacu, ndakwinginze cyane kugira ngo uzuzane n'imbaraga. Kandi Uwiteka Imana nyirigihugu, ndakwinginze aba bakozi bawe wazanye Mana babayo aba bakora kuri iki kinyamakuru Mana Izaburi Nshya, ndabasengeye ubambike imbaraga. Ubwabo ntibashobora, ariko nubashoboza bazashobora. Kandi saha gusa ari n'ahandi, Mana bazamuye mu mbaraga z'amasengesho, ubagirire neza bashoboke bashoboze, kuko batwitse esanse bakaza ahantu. Nanjye mbasengeye mbasabira umugisha. Uwiteka Imana nyirijuru, ubagirire neza kandi urushaho kubagura no kubagirira neza, kandi nabo uzabageze kure hatari ahangaha. Ndagushimiye uko Imana yumva gusenga. Ngo bana natwe, ni kubwizera rya mbyambaje Yesu. Amen. Amen.